Hello, hello, bantu banje, ndabasuhuje, twongeye twagarutse. Ubu tugeze mu bworozi bw'amafi, ukuntu ushobora korora amafi atari mu kiyaga wibereye iwawe muri salo, ufite agakontena gatoya kameze nka firigo, hanyuma urabona hejuru haba hariho udutako muri salo yawe rwose nta bintu byinshi, ugasukamo amazi. Ugasukamo amazi noneho hano harimo amafi y'ubwoko bw'umukara tsiriri kugira ngo murimo murayabona. Aya mafi rero haba harimo utwana, harimo bya nyina. Mu by'ukuri biroroshye kuba wakorora ifi mu buryo bukoroheye. Rero izi fi ni iz'imitako, ntago wazikuramo ngo uzirye kubera ni dutoya, tumeze nk'udusambaza ariko nubwo ari duto bwose umuntu uwo ari we wese ashobora kugerageza akaba yazorora kugira ngo yishimishe. Kugira ngo murimo murayibona zirimo ziragenda rwose zirahumeka, ziri aerobic, zihumekera mu mazi ngira ngo murabizi. Rero ziba zirimo zigenda uko zishaka, ureba rwose nta kibazo zifite. Munanyuzamo agashyiramo ibyo kurya ariko bitanabonetse. Hari ukuntu umuntu agenda ahinduranya ibi byatsi yashyizemo imbere, kuko hari igihe zibirya ubundi zikazagira. Ese ko mbona zimwe zasinziriye? Reba cya nyina ngiki cyari cyasinziriye, do yari yatujijishije ariko mu by'ukuri nayo yabibonye ko twahageze. Ubu rero ishobora kuba iyi ngiyi ifite ibitotsi, mwayibonye? Izi ni ifi rero buri muntu wese yakwifuza, ifi buri wese yakwifuza kubera ko zirera abana. Hari igihe baza bakazihugiraho rwose ukabona baje kugira, kugira ngo murimo murabona ukuntu iri guhumeka. Rero rwose si ngombwa ibya mirenge, ushobora kuba wifitiye akantu gato cyane ngira ngo murimo murazibona. Izi zose ni ifi, cyakora uri umunyenzara waziteka, ushobora kuziteka ugakora agasosi gakeya k'ababebe, kubera yuko ntabwo izi ngizi zaguhaza uri wenyine keretse ushyizemo isosi nyinshi. Kugira ngo urimo urazibona ukuntu zifite ubwoba, mu by'ukuri ntimukigore ngo ibiki n'ibiki. Ushobora korora ifi wibereye iwawe mu rugo, ahubwo umuntu wese wagira ikibazo yakwandika muri komenti tukamufasha. Izi fi rero ngira ngo murimo murazibona, harimo n'utundi twavutse ngira ngo barimo murumva umwana urimo uvuga ngo baby fish, ngo baby fish nyine. Ya tuno dutoya aradukunda cyane akuntu tuba turimo gukina, mwatubonye? Utu twose ni udufi, kandi izi zose ziba zabyawe n'iyi nkuru y'umukara. Nubwo bwose ari umukara ariko murabona yuko gerageza kubyara udufi dukeye dusa neza turi presentable. Ubwo rero ushobora kuzibatiza uko ushaka, ushobora kuzita uko ushaka, buri wese aziha izina ashatse, ariko ayo ni amafi pe ya fure. Aha rero niyo mafi twifuje kubereka, ni ubundi bworozi bugezweho umuntu wese yakora kugira ngo yiteganyirize isosi y'ejo hazaza, kuko hari igihe gishobora kugera umuntu akabura umwanya, dore ukuntu ziba zikina. Ushobora kugeza ukabura umwanya ugasanga
wifuje agafi ukabonye. Rero tuba twarabyinsitaye ku buryo aya mazi hari ukuntu agenda azanamo umwuka kugira ngo zipfe kubona oxygene zibashe guhumekera mu mazi nk'uko zarimo. Nina rero irimo irahumeka, ndeba abana bayo kugira ngo mumwe murababona. Ni abana bangahe? Sinzi niba ifi bavuga kubyara cyangwa kuturaga cyangwa kubwagura, simbizi. Mwadufasha mukatubwira kubyara kw'ifi babyitanga iki? Murakoze cyane. Iri Fridge TV Rwanda, umuntu wese ubonye iyi video bwa mbere twamusaba gukora subscribe, like, comment, agakora na share kugira ngo abantu bose bunguke igitekerezo cy'ukuntu bashobora kwiteza imbere mu bworozi bw'ifi bitagoranye. Ifi rero ushobora kuzirya, ushobora kuzigira umutako, byaterwa n'icyo ushaka. Kugira ngo mwazibonye pe. We madafishi ibiti iriya yo yihishe ntabwo ishaka rwose ibikabyo. Ishobora kuba inaniwe kabisa. Izi fi zacu rero umuntu wese namwifuriza kugira ubworozi bwiza. Turi kumwe rero ku yindi video, ubwo nzakora indi video ndimo nsubiza ibibazo muzambaza birebana n'aya mafi. Niba mukeneye kumenya uko mwayaroba mukayakuramo mukayateka, turahari ku bwanyu. We love you. Ciao ciao, naho ubutaha.